aborora amafi mu biyaga bifashije uburyo buzwi nka kareremba n'abayorora mu byuzi bavuga ko kugeza ubu bamaze kwihaza ku murama w'amafi ku buryo batakiwutumiza hanze y'igihugu bityo ngo nta mungenge bafite zuko amafi borora yahura n'indwara ziturutse hanze y'u Rwanda uyu ni munyange yo temestocre rwemeza mirimo ufite turagiro ry'amafi yo mu bwoko bwa tirapi ntabwo twe tugitumiza abana amafi hanze ibyo bintu bimaze nk'imyaka itatu ishize ubundi leta yaradufashije yaduteye inkunga ku buryo ubworozi bw'amafi mu Rwanda aborozi bose bashobora kubona umurama wakenerwa mu Rwanda nk'ubu dufite usanga yuko nta komande n'imwe ishobora kuza dushobora gusubiza dushobora gutanga umubare umworozi yakenera kandi mu gihe yawukeneramo kugira ngo abantu bakuze kuko niho ari izingiro ry'ikibazo kubera ko hakenerwa amafaranga menshi yo kugaburira amafi ariko kubyaza byo ntago bisaba amafaranga menshi ahubwo bisaba ubumenyi bigasaba ituragiro bigasaba kuba ufite amajeniteri amafi akubyarira imbyeyi z'ubwoko bwiza kandi ibyo twarabyiteguye turabifite nta kibazo dufite kugira ngo twakenera abana baturuka hanze nta cyo dufite mu Rwanda habarurwa aborozi b'amafi 31 n'amakoperative y'abarobyi 91 gusa ku ruhande rw'abarobyi bifuza kwagize icyorezo cy'indwara kigaragara ko kibasiye amafi bajya bahabwa amakuru kugira ngo bagikumire hakiri kare kitaragera mu Rwanda kwebwe nk'abarobyi tujya kubona tukabona igihe kimwe nyine tukabona minagiri izanya umurama ikatubwira ati nyimba wenda babubuzanya nk'umu ku kwezi bakavutubwira ati uku kwezi ntimwemereye kujya mu mazi hanyuma bakabuteramo ntituzi ngo turukaha twebwe n'ubundi umusaruro urimo bavuze ati bagiye kuba bakumira icyo cyorezo urimo n'ubundi niwe twaba dufata nta kibazo kwibumurama bazana nta gutuzaho babakuye nta gutuba tuzi nibuvuye hanze y'igihugu cyangwa ari mu gihugu nta gutubize Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi yagaragaje ko hari virusi yibasiye amafi ikaba yarageze mu bihugu bya Tanzania na Misiri ku mugabane wa Afrika ikaba irimo kwica amafi mu buryo bukabije Umuyobozi ushinzwe ubworozi bw'amafi n'uburobyi muri Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi Mukasekuru Matilde arasobanura ibimenyetso by'iyi ndwara yemeza ko idahererekanwa ku bantu ivuye mu mafi Ibimenyetso by'iyo ndwara nuko amaso y'amafi aba yaturumbutse kandi akagira ibiziga by'amaraso ku ruhu ubundi akanatonyoka uruhu n'amagaragamba bikavaho icyo giye dusaba aborozi ko baramutse babonye ibyo bimenyetso batumenyesha tukajya kureba uko bimeze kandi kindi nuko inagaragazwa cyane aho yageze batabibonye igaragazwa no gupfa gukabije kw'amafi ku buryo hatakara umusaruro munini mu byukuri ntabwo indwara iragera mu gihugu muri Afrika indwara iri mu gihugu cya Misiri kandi ntabwo twigera dukura y'abana b'amafi no mu gihugu cya Tanzania naho ntabwo dukura y'abana b'amafi uyu muyobozi Mukasekuru Matilde arasaba ko habaho kwirinda gutumiza hanze umurama w'amafi yo mu bwoko butandukanye cyane cyane ya tirapia babujije gutumiza abana b'amafi bo bwoko bwa tirapia bagenewe kororwa hanze y'igihugu gusa bemerera abashobora gutumiza andi moko ariko nabwo bakabanza bakabivuga mbere kugira ngo abanze harebwe niba igihugu azavamo nta burwayi buriyo cyangwa se niba aho nta n'ikindi kibazo gihari baratumizaga rero bagatumiza imbuto zigenewe kubyara ni nk'ibyo twakwita icyororo nko mu myaka itanu ishize hatumijwe icyororo kigera nko ku bana b'amafi nk'ibihumbi bitanu ubu muri iyi minsi ntago bare bagitumiza mu Rwanda hari amaturagiro manini y'amafi atatu afite ubushobozi bwo guturaga utwana tw'amafi miliyoni 20 ku mwaka umwaka ushize mu Rwanda habonetse umusaruro w'amafi ungana na toni 331,635 intego nuko muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020 wazagera kuri toni 365 biteganyijwe ko kandi mu mwaka w'ibihumbi 2024 uyu musaruro wazagera kuri toni 112,000. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Bugesera.